ibi bintu bikomeza guca ukabona tutagiye muri recession muzangaye kuko rero n'amafaranga aza akagenda agasohoka kugura ibyo bintu amadovize agasohoka ariko izi zikaza zikicaza ukabona bazikoreramo of contempt ibi ngibi kubyandika ubwabyo ntabwo uri buvane mu bantu yuko ibyo Musenyeri yanditse ku cyizere tugirira bari abantu buri muntu wese uri byumva arabona ko ari kwiregura ku bintu kandi bitari ngombwa icyangombwa cyari gukora ariko kwandika iretere kuba ngo ku binyoma ngo bya Musenyeri yinsomere nyumve sinzi uko meze yes ibi ntekereza ko ari ikosa rikomeye ahubwo this is the biggest blunder twese tugizeho ingaruka nta n'igitangaza kirimo turabyumvikanaho so urwego rushobora guhura na challenge. Alright, kanizere ko ari hose uguye neza njye ni Kensi imfura yacu muri studio turi kumwe na Angeli Mutabaruka wongeye kuramuka. Yego mwaramutse neza. Meze neza. Okay. Ibibazo byawe twihuse cyane sinshaka ibintu byinshi. Shagwera mu gihugu cya Liban. Liban? Nabonye makuru ariyo. Makuru n'ubundi nshaka kutindaho gato. Liban? Kakanu rakaza ariko mbere yo kujya muri Liban. Mbere nakabonye na telefone nyiko se usiga ugenda na telefone tubona gute? Wakakanu rero nakamugabo mushuti wanjye ufite uruganda dukora ibintu by'ama sanitizer n'ibindi. Ariko urubanje ngwe? Yes, ahubwo afite n'uruganda hano rukora factory Tanzania ariko afite factory hano mu Rwanda ikora insinga ya Alpha Cables. Kandi switch Trezor? Kitwa yes mu kifara ubwo ni Trezor urumva ariko uko gakora reba ni hand sanitizer ako nubisiga humura cyane. Okay, nukuvuga ngo rero ariko kugira ngo urabone ko nagenda nago ikintu kirekire mu cupa ubu this one iyo yirebye wagira ngo ni business card holder ariko this is hand sanitizer. You know ibintu byajemo technology mbona gusuhuza ari Sumje na ari Manji bose ndabashuje n'inshuti zanjye yeah ibyo nakubwiraga rero ku munsi w'ejo twabonye President Emmanuel Macron w'igihugu cy'u Bufaransa asura igihugu cya Liban mu gihe kitarenze ukwezi ikaba ibaye inshuro ya kabiri. Ubwa mbere agiye igihe bari baraye baturikanwe na bya bi produit byatwitse icyambu cyose n'umujyi ukegereye amaze agasenyuka abantu bagapfa abandi ariko ngo hari n'ibidepye nka biriya nanone bidepye muri Cote d'Ivoire nabo byabaye se oya biradepye nabo bafite impungenge z'uko bishobora bizabahereza bazabyumva kubera n'ukubana nk'intare mu nzu kandi ishonje. Ubwa mbere ajyayo byabagiriye n'akamaro cyane kuko buryo Ubufaransa bwo bwatabaye cyane hariya impamvu Liban n'Ubufaransa bafitanye amasezerano na Liban yakoronijwe n'Abafaransa sibyo cyo kintu nibukiza no kuvuga ngo bafitanye na community y'abanyaliban mu Bufaransa nini cyane. Yego, Lebanese community. Icya kabiri bafitanye amasezerano yaba mu bucuruzi yaba ahambaye cyane Liban n'Ubufaransa kandi Ubufaransa bubona Liban hariya nk'ahantu hari strategic mu ko extendinga influence ya murasazo gwa hagati. Yes. Rero ubu yagarutseyo ubwa mbere byari cyagiye byabakomeranye baje gutabara ko yazanye n'abasirikare benshi n'ibikoresho ni nabyo ubona akenshi biri gutabara n'ibya gisirikare bigaragara. Hanyuma ubu rero yagarutseyo yongera kugirana imiganiro n'abayobozi n'abantu batandukanye na Hezbollah nawe yavuganye nayo. Ntago wavugana n'abari ku buyobozi utavuganye na Hezbollah. Noneho ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru umunyamakuru yasa nkaho yamwatatse ku buryo buri direct ahubwo ati nyakubaha Macron nubwo turi kujyana nawe ikiganiro hari televiziyo nkorera President mugenzi wawe Aoun yabanje gushyiraho inzego zose zirankumira zimbuza kuza gutara amakuru banatubuza gufotora aho uri kandi ntekereza ko gufotora ntacyo bitwaye kuko igihugu cyanyu ni democratique kandi ntabwo cyica uburenganzira bw'itangazamakuru ariko mugenzi wawe muri kumwe yatubuje gufotora twebwe baranatwirukankana. Ikindi uze kumugira inama ku bijyanye na liberté d'expression kuko yamubwiye umunyamakuru umugore arangije avuga ati Macron mu biganiro wagiranye n'abantu batandukanye wagira ikiganiro na Hezbollah ngende umunyaliban Hezbollah mwagira ikiganiro
ni umutwe ufatwa nk'umutwe w'iterabwoba nawe ukunda kubivuga ese mu Bufaransa muramutse mufite umutwe witwara nka Hezbollah undi mu perezida w'ahandi yaza mukamwemera kujyana ibiganiro cyangwa nuko ari Libani y'intege nkeya afite ibyo yamusubije ahubwo ati njyewe ntabwo nivanga mu miyoborere ya hano Hezbollah haba mu nteko haba no mu miyoborere yanyu irimo cyane rwose. ibi ubyumva utewe icyo nakubwira cyo ngiki usibye wenda kuvuga ngo Hezbollah abantu bayifata nk'umutwe w'iterabwoba kuko bakorana na Iran. Erega buriya nkubwira ikintu kimwe, umuntu wese ashatse kukurya agukarangisha ibirungo ashatse akwita uko ashatse. Hezbollah iyoborwa n'umugabo witwa hari yitwa na Solara bintu nk'ibyo wo musaza. Hezbollah ni umutwe wa politike ariko ufite n'igisirikare. Hezbollah uburyo ikorana na leta biratangaje ko wayitandukanya mu bafata ibyemezo muri Libani. Ibyo byo birazwi. Bafite ababahagarariye mu nteko ishinga amategeko ariko bakajya n'igisirikare cyabo. Yego. Kugira igisirikare cyabo ni ukubera ibibazo intambara zagiye ziba n'amateka mu burasirazuba bwo hagati cyane cyane bishamikiye ku kibazo cya Palestine. Hezbollah kuba ishyirwa mu mitwe y'iterabwoba ni ukubera iki? Ninde uyishyiramo ariko? Ishyirwamo na Amerika n'abakorana na Amerika. Ni ukuvuga ngo Amerika yagushyira ku rutonde rw'abaterabwoba, ni ukuvuga ngo abandi bose n'abahita bajya mu ntebe bajya muri iyo ntebe bakagushyira ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba. Ariko uyu munsi iyo ugiye kubireba keretse niba batari koganizinga leta ya Libani, kuko iyo urebye uburyo Hezbollah ikora birashekeje. Mu gice Hezbollah ikoreramo harimo n'abakristo ahubwo. Yego barimo na perezida wa Libani si umukristo. Ni umukristo. Ni ukuvuga niyo ugiye mu gice cya Hezbollah usangamo inama y'umuyobozi wa Hezbollah w'umushiya w'umusilamu yayikoranye n'abapadiri. Urumva ibintu byabo rero bafite politike iri komplike kuba wayumva. Politike ya Libani kuyisobanukirwa biragoye. Ngira ngo nyuma Hezbollah baje banayishinja ko yishe Hariri papa wuriya yari minisitiri w'intebe. Bitangira kuzana ibyo bibazo nibwo batangiye kwishyira ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba. Ariko kugeza uno muzi Hezbollah muri Libani abanyalibani bafata nk'umutwe wa politike. Ariko kubera izi ntambara zo mu karere gutera ibitero muri Israeli kujya muri Syria mu rwego rwo gushigikira Bashar al-Assad na Iran bajyana gukora bafatwa muri twavuga yuko niba nayita patronage niba nayita gute ya Iran kubakoresha hariya. Icya kabiri kuba babangamiye bikomeye cyane inyungu za Arabia Saudite na politike ya Wahhabism. Ibyo nabyo muzajya mubimenya. Biriya bintu biri komplike, birimo imyemerere, birimo ibintu byinshi. Ariko kugeza uno munsi ngiye makuru ndabona ibyo yakoze nta n'uwana muveba kubera wa mugani niba Hezbollah iri mu butegetsi bwa leta y'ubumwe bw'abanyalibani makuru kuvugana nabo yakoze ikihe cyaha. Ahubwo yanabisubije ati ndinde yabati sinyobe ko ndi president w'igihugu cy'Ubufaransa kinakomeye niko yavuze. Ngayivuga ngo kiri muri za puissance mondiale. Ati ariko ndinde waza kuvangura uburyo mu mwihitiyemo. Absolument. Icyo makuru cyo yavuze niko kuri pe. Ibi bintu rero biri tricky. Sinibyo gusarega hana amasezerano y'ibanga baho hagati ya leta ya Israel na Hezbollah. Ibyo biraza. Hezbollah ifite televiziyo network nini cyane ya satellite yitwa Al-Manar. Cyese wikurikiranye ukareba ibyabo. So ibintu bya Hezbollah rero ntabwo wamenye ibyari byo. Ni naho Hezbollah buriya isa nkaho itandukaniye gato na Hamas. Hamas yo ni abanyapalestine. Yes, hari uburyo ubona bari organized ariko bafite recognition imbere muri Libani cyane. Hamas yo nubwo yakomera yegeranye n'igihugu nka Israel. So na Hezbollah nayo ntabwo ujya yoroherwa ariko Hezbollah irakomeye kurusha Hamas muri structure n'uburyo bari organized. So that's it. Okay, hari ikindi kintu nabonye cyanyeretse ko inyota y'ubutegetsi burgihora imeze nabi cyane. Icyaka kidashira. Nka yangu agasi abantu bavuga inyota abantu barwanije kuva ku bakurambere kugeza no mu munota nta urayitsinda abo igendera usha kuganza abantu. Nabonye umusazi witwa Laurent Gbagbo. Mitamwi akenshi iyo ntekereje Laurent Gbagbo
mpita nibuka ya foto umukapiteni arimo kumukurura amufashe umupira inda yasohotse bari bamuvanye mu bwiherero, bari kumuvana mu nzu aho bari bihishe mu bwihishe, bamuvanye mu bwiherero ariho yihishe, niho yari yihishe. nkongera nkibuka ifoto y'umugore Simone intagondwa ziri kumwifotorezaho, zimifotorezaho zamwicaje zivuta mama uvuga ngo urasenga wowe ngo ingomira imwanyu ngo Imana ari bahaye ya Mana uvuga iri hehe ko ari twe tugufite ubu ngubu, uvuga ngo Imana igufite mu biganza byayo, ubu nitwe tugufite mu biganza byacu. Burya niko bamushinyaguriraga bamukura imisatsi bagira bati ni umugore we. Hanyuma Laurent Gbagbo birangira bamujyanye bamushyikiriza rwa rukiko mpuzamahanga mpana by'abantu benshi batemeranya aho bavuga ko rwibasira abayobozi ba Afurika, ariko yakuruwe n'abarya basore bari bafite imbunda hajya barabo kwa James nibo hari bari bafite, ndibuka umukapiteni amufashe gutya akamukura akamugeza ku muryango avuga ati voilà l'homme, voici l'homme, voici l'homme, nguyu wa muntu wa mugabo Nuze nka ece homo ya indi ya Yezu bari mujyanye ngo ati nguyu wa muntu igihe Pilato yaramuhagaritse hejuru mbere uko amukatira ati dore wa muntu nta kuvuga ngo voici le président Laurent Gbagbo son excellence Awakada, voici l'homme, nguyu wa muntu. None nyuma y'ibihano yaramazemo hariya muri rukiko mpuzamahanga mpanabyaha, ariko ntekereza yuko buriya mugabo yararenganye reka nabikubwire. Nyuma yo kuba muri iyo myaka muri gereza rero we na Guillaume Soro bazi ko banakatiwe n'inkiko zo muri Côte d'Ivoire, ariko Guillaume Soro arafunze oya nawe arahari. Icyo nshaka kukubwira noneho sasa bariya bombi nabo badepoje candidature mu gushaka kwiyamamariza kuyobora Côte d'Ivoire. Laurent Gbagbo na Guillaume Soro abwo na Alassane Ouattara na nundi ariko na Bediye abo bose nabigeze no kuyobora igihugu. Soro we yabaye na ministri w'intebe ejo bundi yarayoboye n'umutwe w'inyeshyamba z'Ibouake. Yes. Abo ngarukaho ni Guillaume Soro wakatiwe, Laurent Gbagbo wakuruwe bakamujyana bakanamukatira, hanyuma batakadidature bwa mbere ikangwa, ubu none ubonye barayitanga noneho bavuga ati twe dutanze ibyangombwa bisaba ko twemererwa kwiyamamaza. Nakuri ukuntu bavuyeho nawe bakururwa bitanibaza ese inyota y'ubutegetsi yaba ari ikunda kudukurura kujya gushaka imyanya ngo tuyobore, ni urukundo rw'igihugu. Ariko na Ouattara nawe uri hariya manda yari yararangiye yemewe n'amategeko, nawe aragaruka banga abaturage bongeye basaba ko ministri w'intebe apfuye. Reka nkomeze aba bantu bose ibintu barimo biri cyane cyane Ouattara ibintu arimo ubwabyo navuga yuko yateye ku demokarasi umugeri. No hakurya y'iwabo muri Guinea undi musaza witwa Alpha Condé nawe imyaka 80 na reka dukomeze ibi byose biba muri Afurika. Hari ikibazo abanyafurika benshi dufite, sito abanyapolitiki abapolisi b'abanyafurika twumva yuko viziyo y'igihugu ari y'umuntu ku giti cyanapfuye yayipfana bidushingiyeho. Yayo ni amakosa akomeye, ibyo bigaragaza weakness zikomeye cyane mu miyoborere. Icyambere, iyo ugiye kuba umuyobozi mbere na mbere wakabaye wubaka amahame yawe ya politike ukayashyira muri benshi kugira ngo bayumve, kugira ngo uzagire na legacy. Ariko nuzi ukavuga uti ngende umuyobozi ninapfa ntawe uzaboneka nkanjye, igihugu se kizapfa nyuma yawe. Ibyo bigaragaza weakness ikomeye cyane, anayo ndwara abanyapolitike benshi muri Afurika bafite, harimo nabo ngabo wavugaga. Ariko reka ngaruke gatoya kuri Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo kugeza no munsi ntekereza yuko ntibigutangaza atsinze Ouattara. Kubera iki? Laurent Gbagbo ikintu yazize gikomeye cyane ni ugushaka kwanga no kwihimura ku bakoloni b'Abafaransa. Yes, kuko uribuka ko n'ingabo ze zarasha Abafaransa, urabyibuka bituma ingabo z'Abafaransa ziri muri kariya gace ka Afurika y'Uburengerazuba zizengereza igisirikare cya Côte d'Ivoire, barasa n'ikiraro n'indege n'ibindi nk'ibyo cyose barakirashe. Ibyo ngibyo ubwabyo nabonye ko ari crime ikomeye cyane, kandi ubwo ni igihugu cyatetse gikomeza. Ubufaransa nibwo bwagomba kujyanwa mu rukiko kurusha gufata bwateye ikindi gihugu, kurusha gufata inzirakarengane nka Gbagbo.
ukabifata ukajya kwirwizereza muri izo nkiko za politiki, reka mbyite politiki. Icyo tuvuga rero hariya hantu niho twaboneye ko urukiko mpanabyaha rw'Ihege cyangwa se Rahe ari urukiko politiki. Uranyumva neza? Aho ngaho rwose njyewe ndabivuga, Gbagbo yarambabaje kuruta abandi bose bashoboka. Uyu munsi wa none hari ibyo Gbagbo yakoze nawe abikorana, icyo navuga yuko yabikoranye indorerwamo zisa nkaho zihumye, atarebaga mu mirongo migari ya politike. Icya mbere yashatse kwibirinda Ubufaransa kugira ngo igihugu cye kibe libre, kuko Ubufaransa bukama Cote d'Ivoire burayinyunyuta. Ubaje umuntu wabaye muri Cote d'Ivoire bakubwira ubukoloni buri muri Cote d'Ivoire. Uzi ikihingwa cyitwa kakao? Uzi biriya byambo byabo biri hariya, Abafaransa barabinyunyuza. Biriya byambo bikontorwa n'abandi. Ni Bolloré kakao, ni Bolloré n'abandi nkabo. Kakao tuvuga ni kokoa. Uzi ikintu ikorwamo burya n'amashokora. Of course. Amenshi ari amashokora twita meza ngo y'Ubufaransa. Burya kiri mu bihugu bikora shokora nziza. Produit bakoresha ni ya Cote d'Ivoire. Icyo wenda birakagenda Cote d'Ivoire ikabona n'amafaranga. Ariko igiye kwitegereza uyu munsi wa none, ibyo Gbagbo politike Gbagbo ngenda arayemeraga, ni nayo politike ikenewe muri Cote d'Ivoire. Uyu munsi rero wa none kuba Gbagbo agarutse, wibuka ko yazanye n'ikintu cyitwa ivoirité. Si cyo kintu bikiza nabwo bamurimbaguye nyine ivoirité. Uziko bafite amasanga yo gusenyagura igisirikare cya Cote d'Ivoire. Icyo kintu kivuga gute? Ivoirité bisobanuye iki? Bisobanuye Cote d'Ivoire ni yabande. Le Cote d'Ivoire pour les iriya ni nka ndi umunyarwanda. Aha, ivoirité ni ndi umunyarwanda. Icyakurikiyeho ngikirere habugiyeho gutangira kumuteza abamuhirika, abamurwanya, insoresore. Ariko nawe agira ikibazo gikomeye cyane. Iyo uri umuyobozi ntabwo ujya muri baringa zavugiye mu byumba by'amasengesho. Niko kujya niko kuba ufite abapfumu baza kugupfumurira. Kandi ibi ntabwo ari wa mbere bibayeho, kuko hari benshi. Icyo tuvuga rero ngiki, yashatse kujya mu myemerere runaka, ashaka kugira ngo umugore amubwira ko abahanuzi bamubwiye ngo ngo miri mwacu. Ibyo ntabwo ari byo, urabyumva? Kugeza ahuye n'ibibazo yahuye nabyo, ntekeza n'akariya karengane yabuye. Uyu munsi rero nibagarutse akiyamamaza, sinzi niba gifunze cyangwa oya, baramufunga ari mu Bubiligi. Akiyamamaza mwitege Gbagbo. Kuko kugeza uno munsi iyi komisiyo y'amatora ishobora kutazemera kwiyamamaza. Aramutse yemerewe akiyamamaza, hari ibintu bitatu byatuma Gbagbo atora. Kuko we yaragifite credibility mu baturage. Credibility mu baturage iri hejuru. Ikindi buretse kugira ngo Watara uyu nguyu amakosa ya Watara yakoze yo gushaka kugaruka muri banda ya gatatu, ubwabyo ni amahirwe akomeye kuri uyu mugabo. Urabyumva neza Gbagbo. Ikindi cyongeraho kuba isi yose yarabibonye n'abanya Cote d'Ivoire ko Gbagbo yaziza akarengane n'akagambane ka Watara n'Abafaransa bamutoye. Icya kabiri, abaturage nabo bamaze gufunguka amaso, bakeneye kumva ko Cote d'Ivoire ari iyabo. Umva, niwe mu president wa mbere mbonye, Watara niwe mvuga, niwe mu president wa mbere mbonye yamaganwa n'amahuriro n'amashyirahamwe y'abagore. Absolument. Urabonye abagore abangaba bacuruza gataro, abangaba bacuruza ibintu biciriritse, imineke, barahagurutse. Ofete hari ikosa rimwe ryabayeho. Watara nk'umuntu wakoze mu bigo by'imari bikomeye, umuntu w'umuekonomiste, bari bazi yuko azavugura ubukungu bwa Cote d'Ivoire bukazamuka. Ahubwo yabusubije mu kwaha kw'Abafaransa. Ahubwo ubukungu yarabufashe, aragenda neza igihugu arakigurisha gishyira ku cyamunara. Icya kabiri, Watara ahajya Cote d'Ivoire ntibamwemera nk'umunya Cote d'Ivoire, bazi ko ari umuburukinabe. Yego. Bavuga yuko Watara kimwe na Ufete Buwani ari abanya Burkina Faso baje abacanshuro. Ibyo nabyo ni ibintu biraho. Ari nayo mpamvu buriya Gbagbo yavugaga ngo ivoirité asa nka contesta ubwene gihugu bwa Dramani Alassane Ouattara. Yes, ibyo rero biraho ngaho. Ngiye ntekereza yuko mbere na mbere Alassane Ouattara yiyambuye credibility. Yaza kubireka ntahinduke ku ijambo, ko yamaze kubyemera avuga ati kandi ndagarutse ati bla bla. Oya, ibyo ntabwo ari byo. Ikindi, niba
hari ikintu abapolitisi b'abanyafurika bakwiriye kwiga ni ugukora ideology urumva cyangwa se filozofi yabo ariko bakayibiba mu bantu bakayiviva ku buryo uwo ari we wese iyo systeme yakora ni uko mbitekereza ka turebe uko bizagenda kuko baramutse babyemeje kabisa byo bizabagora. Ikindi kandi Ouattara abantu bamutungira agatoki basa nkaho bamushinja nuko atabashije kuzamura indi migi. Usanga imigi ni Abidjan na Bouaké wenda na Yamoussoukro isanzwe yarazamutse mbere wenda kubera n'irya Basilique ihari ariko hari indi migi myinshi cyane ubu niyo nandimo kureba iza Anyama za Korogo za Divo za Kizadalwa ntabwo baziye zizamuye imigi igenda isenyuka yasenyuka indi ibiri gusa akaba ari izamuka urumva nta buzima buhari mu gihugu rero. Iyo ni politike mvuga ko ijyana n'ubukungu buriya zamuka ry'umujyi n'ubukungu wabuzamuka bigaragara yuko kuri kote y'ubukungu nacyo cyo iryo jambo rero kagaryaje niwe ndero kera hano rya by the way sinderuka na abantu na donc udeni ku kigo barabyibagiwe donc yo yaragiye kera muri ubwo nabivuze ngo newe ahubwo n'igihe n'abantu bakoreshaga ayo magambo bakayakoresha nta rutagomba gukoresha bakoresha hatariho nahandi hatariho rwose ariko biterwa n'icyo hano biterwa no gukunda indimi z'amahanga bizamo nyine buyoboke n'abantu kuko wasomye rimwe na rimwe ngibyo rero nguko hanyuma navugaga nti mu bijyanye n'ubukungu hari igihe usanga umunyapolitiki ari mwiza pe ariko ugasanga mu bijyanye n'ubukungu akabizamura simbizi hari usanga kubera ubwo niba bamwegereye babanza kwizamura uryo rwa hafi n'ubuguhe urabona hari nk'umunyapolitiki ngiye nkunda ariko nanone mu bantu bamukritika uzandakarira rwose azandakarira ariko impamvu twiga izo twakwita wenda political thoughts n'ibindi n'abanyapolitiki bamwe na bamwe ni ukugira ngo turebe ibyo bakoze byiza bidufashe natwe kuba twajya mu mujya wabo wenda tunabirusheho ariko tunarebe n'ibyo bakoze bitari byo kugira ngo tutazagwa muri iyo mitego. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo amateka ngo yisubiramo cyangwa se history repeats itself. Nemera yuko ibyo ntabwo ari byo. Ikibaho ni iki rero nibyo nasobanuraga n'ubujiji ni amakosa yakozwe n'injiji z'icyo gihe urumva izindi njiji zo muri iki gihe turimo zikongera zikayakora ntizigire kuri ayo makosa y'izo njiji uvuga ngo ntabwo ari amateka aba yirepese n'ubujiji runaka ariko kikurikira ngo iki nk'urugero rwa hafi niba hari igihugu nabonye cyiza cyakabaye kugeza no munsi gikize navuga ko cyakabaye kiruta Ububirigi cyakabaye kiri hejuru ya Espagne cyakabaye kiri hejuru ya Afrika y'Epfo kiri hejuru y'ibihugu byinshi ubona bikize ni igihugu cyitwa Tanzania ariko umusaza witwa Nyerere hari ikintu ngiye kumushimira. Nyerere yari afite niwe mu panafricanist wakundaga Afrika n'abanyafrika ku buryo bukomeye cyane ariko akagira weakness imwe ikomeye cyane weakness yita ubwoba imbere iwe mu gihugu rimwe nabwo akagira ibintu akora kugira ngo hatazagira wenda umucyarenginga ariko urukundo yari afite abanyafrika muri rusange iyo aza kopeninga no mu gihugu cye kikaba open uyu munsi wa none Tanzania akabaye ikize wa mugabo none se ubwo nushatse kuvuguruza ya ivoirité ya ndi umunyarwanda ya wananchi ndi umunyarwanda aho ngiye kuzana ku mpamvu iyo amakosa yakoze amakosa y'ubukungu menshi cyane nukuvuga ngo politike y'ubukungu yari hasi cyane hasi ku buryo bushoboka. Urugero ikintu cyitwa bujamayization ukuntu cyaraje giteza ibibazo ku buryo bukomeye cyane azana ikintu cyo kuvuga inganda nk'urugero wabona imigogwe cyangwa se saiso bira bakoramo ibintu ugavana nk'ibintu aho babihinga mu birometero 800 uruganda ukarushyira ruzabiprocess ukarushyira mu birometero 800 nanone ko uvuye aho bihingwa already transport ni ikibazo kubipakira kubigira hariya bizaba ari ikibazo already bakabikoreye aho ngaho. Ikindi kirimo nanone gikomeye cyane hakazamo ikintu navuga nk'urugero hakaba nk'ikibazo cy'isukari ukavuga uti isukari ubwayo mu gihugu ntihari
ukavuga uti kandi sinzabona isukari izongera iva hanze yinjira mu gihugu, production ubwayo idashoboka, isukari abantu bakagenda bakayihenda bigateza inflation kandi wakaba ugiye uburyo ubikoramo mu buryo bworoshye cyane. Urabyumva neza? So hari ibibazo byinshi byagiye bibaho, ngira ngo aya makosa abantu bakwiriye kugenda bayigiraho, sibyo? Kugeza uno munsi icyo twakwigira kuri nyakubahwa Julius Kambarage Nyerere ni urukundo we yakunze kwigenga kwa Afurika ikava mu biganza by'abagashaka buhake. Yabigezeho cyane cyane. Ubu yarigenza Afurika yavuye mu biganza by'abagashaka. Ndavuga aho yagarukije rero abandi bari bakwiriye kuhafatiraho, icyo ndakimushimira, ariko muri ibyo bintu nanone nawe agiramo intege nke ahantu hamwe n'ahandi. Uyu munsi rero ikibazo kiri muri Cote d'Ivoire ni iki? Noneho bafite umuntu hari, ariko ibyo byose arabizirikana, we agatekereza inyungu cyane cyane z'igihugu kindi kurusha abene igihugu. Imitekerereze y'uno mugabo uyobora Cote d'Ivoire aratekereza mu buryo buri macro bwagutse cyane, ariko micro policy ubwayo ikabita makinga na macro. Nje sinzi ndazakureba ibyo yizo ndebere niba ari macro economist, ngira ngo birashoboka. Kuko urabona ugasanga iyo urebye abantu bahariye ubuzima bw'abaturage birirwa bacuruza ifi ku muhanda n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ni deal, igihugu kirakize, ariko amafaranga yose ajya. Okay, ikibazo kindi ngiye kubaza, tugihe iminota yenda 5 urabo kimbwiye, ariko ko iminota irimo kwiruka, urakimbwira iminota 5, hanyuma nze no kubaza ikindi ari nacyo abantu batanze ibitekerezo. RCS ni urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa. Yes, hari bisobanuye okay, nibyo Rwanda Correction Services. Yes, hari icyo nakwita ibaruwa ya Musenyeri Nzakamwita yandikiye abantu. Musenyeri Silver Nzakamwita turamuzi, w'igihango, ndamuzi twanamuzi mu nama y'umushyikirano akunda kuba arimo. Yes, ndamuzi, avuga ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'umuryango ndetse n'uburezi. Hari ibaruwa yanditse atabariza abantu bafunzwe mu magereza cyane cyane ya Gicumbi, ya Byumba, avuga ko gereza ubuyobozi bwayo bwamusabye icyo nakwita nk'inkunga yo kugira ngo batabara abantu barimo, kuko inzara yari bamereye nabi cyane cyane abatari bafite ababasura kubera covid, kandi ngo bikavuga ko hari n'abantu baba barapfaga kubera inzara muri gereza ya Byumba, muri gereza. Musenyeri yabyanditse ibaruwa yarayanditse, hano ndanayifite hano mu kinyamakuru Umuseke, ndabona bayanditse n'ibindi binyamakuru byinshi. None RCS binyuze kuri komiseri w'amagereza mukuru banditse bavuguruza, babyanditse ngo kuvuguruza cyangwa kubeshyuza ibyo Musenyeri yanditse. Bakimara kubikora hahise hanagaragara indi baruwa ngo, ndavuga ngo ko singe bayihaye ko nayibonye. Yes. Ubwo buyobozi bwa gereza bwandikiye ADPR nabwo mu mpuruza nk'iyo ngiyo iriho n'amakashe, ariko RCS yavuguruje uvuga ko ibyo ari ukubeshya, nta nzara irimo, nta n'umuntu warwara bwaki, nta n'umuntu wapfa, ibyo ari ukubeshya. Ibintu urabyumva ute? Aba bahihaye Imana baba barinjiye mu bitabareba? No, reka tubaza tushyira ibintu mu buryo buri clair. Tugira ikibazo gikomeye cyane muri communication strategies z'ibigo bimwe na bimwe. Iyi letter ya RCS ndayibara nkaho it is ni uburyo buri reactive, sibyo? Reactive ni ukuvuga ngo iki? Ukoze ikintu wenda kugira ngo ikintu utagira ukavuga uti ndahita ndiyakinga gutya na gutya, kudefanda no kudefanda. Icyo turuvuga ngiki, sintekereza ko Musenyeri Nzakamwita ashobora kurota akandika iretere y'impuruza nta bintu byavuye. Icyo cyo cyambere twakoye tureba. Sinatekereza yuko Musenyeri Nzakamwita ari umuntu wenda wakwicara agahimba ikintu kidahari. Niba koko Musenyeri Nzakamwita yaranditse ashingiye ku iretere yandikiwe n'ubuyobozi bwa gereza ya Byumba, ikibazo cyaba kiri hagati ya communication hagati y'amagereza n'ubuyobozi bukuru bw'amagereza. Icyo ni ikibazo cyaba gihari. Hanyuma Musenyeri yabikora in good faith, reka tuvuge n'umutima, nta yindi mpamvu yindi hari itari
ari nk'ubutabazi buretse gato bikagaragara yuko ibi ngibi byafatwa nk'aho ari ukusuzugura urwego no kurutesha agaciro cyangwa gutuma amabanga ajya hanze. si icy'amabanga ubu kirimo hano ni ibijyanye n'ishema n'imikorere, wenda ubu igihari ni ukugaragaza yuko harimo ibitaragenze neza. Ibi birahari kugira ngo kuko biramutse bihari ntekereza ko leta y'u Rwanda ntabwo inaniwe. Yes, absolutely. Ibi biragaragara, ibi ni igitutu cyaza kikajya kuri leta. Rero uko biri kose ikosa rikomeye cyane uze no kubireba niba bitanabaye. Abayobozi bamwe baraza kwirukanwa bagereza yabyumba uze kubireba uraza tubikurikirane bashobora kutabikora ariko they will bagira igitambo. Yes, sometimes bishobora kurumva babagize igitambo kandi kuko byarabayeho. Hano icyari kubamo niki kugeza uno munsi nge iyo nza kuba RCS ntabwo nari gutanga ni leta ntabwo nari kuyandika nanjye kubwanjye uko niko seulement parla nge ndabikubwira icyo nari gukora card of contempt. Ibi ngibi kubyandika ubwabyo ntabwo uruvane mu bantu yuko ibyo Musenyeri yanditse ku cyizere tugirira bari abantu. Buri muntu wese uri byumva arabona ko ari kukwiregura ku bintu kandi bitari ngombwa. Icyangombwa cyari gukora ariko kwandika iretere kuvuga ngo ku binyoma ngo bya Musenyeri yinsomere nyumve sinzi uko meze. Yes, ibi ntekereza ko ari ikosa rikomeye ahubwo. This is the biggest blunder yabayeho. Sinzi rimwe na rimwe buretse ndashaka kubwira sinzi niba communication specialist bacu bajya bagira inama abayobozi how to communicate. Ibi ngende bifata nka failure ku ruhande rumwe. I cannot ari njyewe nawe playing cool tukakora ibikorwa ariko iyi letre niba hari n'amakosa arimo abantu bakayakosora. Iyi letre ntabwo ari ngombwa. Nusoma letre nzakamwita kugeza uno munsi. Sintekereza yuko wabona ukavuga uti uyu musaza yararose yandika ibi bintu no ntabwo bizi pe. Kandi nawe uzajya utinya abantu bihaye Imana buri afite akadocument metallique ari icyakabiri ntabwo tuzizakamwita nk'umuntu upinga ubuyobozi. Manje kukubwira ngo ni umurinzi w'igihango. Ibyo tubireke ndakwereka impamvu zose iyo tugiye gukora empirical analysis y'iki. Ni ukuvuga ngo ikigaragara rero birashoboka yuko ibyo nzakamwita yanditse yari yabisabwe n'ubuyobozi bwa gereza yabyumva. Icyakabiri aho tugabanye kuba reactive cyane ku bintu bimwe na bimwe. Ngiye sinzi ntekereza ko RCS iyi letre banditse bihuse kandi bihuse cyane kandi iratuma ahubwo ibintu bijya muri rwasereranyije. Ariko ikosa nkarishyira kuri communication strategists b'ibigo bitandukanye bakunda gukora aya makosa. Kandi abanyarwanda tugomba kwiga ikintu kimwe. Amakosa abaho, amakosa ashobora kubaho. Covid is uncalled for. Twese tugizeho ingaruka nta n'igitangaza kirimo turabyumvikanaho. So urwego rushobora guhura na challenge. What is the problem? Ntabwo turi mu ijuru turi ku isi. So iyo habaye ikintu kugerageza kuba too much reactive n'ibindi nk'ibyo ibyo bintu ubwabyo tubireke. Reka tubirebe ibyo bintu ntabwo ari ngombwa. Ngewe uko mbibona ntekereza yuko iyi leta itari ngombwa. Ntabwo ari ngombwa. That is my point. Nari bihaye iminota 5 reka tubiveho. Hagati aho ari ikindi kintu ushaka kubaza ni nacyo abantu bakoze reaction hano. Amahoteli yubakwa n'uturere. Uribuka i Burera hari hoteli isa nkaho yarangiye gutyo gusa. Uribuka ku Nkombo hariyo hahindutse iki ku Nkombo? Numvaga bavuga ngo bagomba kwahindura ishuri ry'imyuga. Hanyuma i Muhanga ibintu bitumye mbivuga hari inkuru yanditswe ku kinyamakuru Umuseke. Bajya ati Muhanga hoteli yagomba kubakwa muri 2003 igiye gukorerwa igishushanyo mbonera. Ariko ngiye mfite akabazo mbere yuko ndujya kure. Eske leta ikwiriye kubaka amahoteli hari amahoteli y'abarwimiza mirimo. Hari ibintu bimwe turi mu gukora ibi bintu bizamera nk'ayamazu ya social. Turumvikana hari ikintu twibaza hari barwimiza mirimo. Kuki private sector bwayo mutayiha amahirwe kugira ngo ikore? Ese izo hoteli z'uturere management yazo zamera gute? Aho ziri already no munsi ni ibibazo. Umva utaranambwira hari indi hoteli ku cyamakuru Igihe. Hoteli y'akarere ka Ngoma imaze imyaka girabo ni 3 iri aho ngaho ngo noneho yabonye uyikoreramo. Ngaho nyumvira niriya
imaze imyaka 3 yuzuye, ubu noneho yabonye uyikoreramo. Mu myaka 3 ubwo yari iri hehe? Nkibaza ikibazo, kuki aya mahoteli akunda kubakwa n'uturere akunze kudatanga umusaruro ugaragara? Biranagoye. Hano ntekereza ko ari igihombo gikomeye cyane leta iri mu kubona. Ni byiza kuba barabitekereje, ariko abikorera ntibashobora kuba bakora ibi bikorwa kurusha uko leta yajya gufata ingengo y'imari ikajya kuvuga ngo tugiye kubaka amahoteli. Hari ikindi nabonye ku bijyanye n'aya mahoteli. Akenshi umukuru w'igihugu yasuye akarere, hari igihe abibutsa ngo ariko hari hoteli mwari mwaravuze mugiye kubaka, mbaye mbateye inkunga yaya. Ubwo nabikorera, ugasanga noneho barakangutse bashyizemo bari bafite barubatse. Ibyo byabaye Nyagatare. Kuki abantu bategereza buri gihe gusunikwa? No, ngiye cyo ntekereza ibi bintu byo kuba iyo turi kubaka amahoteli, use reba nk'aha ngaha hasi Burera, higeze kumara igihe nta n'umuntu ukoreramo. Ahantu nk'aha ngaha koko ubundi zari ukoreramo, nta ukoreramo ninde? Ahantu nk'aha ngaha heza gutya, ninde? Ntawe. Dufite reaction nyinshi cyane kuri iki kintu. Umuntu yavuze ati mwarebye sare y'akarere ka Kicukiro amezemo ibyatsi, nteruka hakoreragamo Tedgas. Tedgas igiye mu mujyi. Ibi bintu rero bigiye kuzamera nk'ibintu. Nge hari n'ikindi kintu ndi mu kubona leta ikwiriye kureba. Nigeze kubivuganamo n'umudepite umwe twahuye, umusaza w'inshuti yanjye, turimo tuganira. Ndabaza ntariko ibi bintu izi government parastatals zose zirimo kubaka skyscrapers, imiturirwa, iriya miturirwa izajyamo bande. Already n'abacuruza mu mujyi abubatse amazu, turebe nka Makuza Plaza irimo igice, turebe Chic, Nike Plaza ntuzi ko ngikoremo bitarenze 30% byara. Absolutely. Turebe aha hose kandi ari kuzamuka n'izindi. Uyu munsi wa none government parastatals zirimo kubaka iyi miturirwa. Dufata urugero, reba nk'iranzo ya Rura uko ingana. Ariko ziriya za leta burya zo ni ngombwa cyane. Ibi bintu leta ikwiriye kureba. Icyangombwa si ugukora skyline kugira ngo wenda tuyuzuze, ariko turebe economic part of it bizamera bite. Kuko ku ruhande rumwe tutarebye neza, ndisabira abahanga bacu mu by'ubukungu, ibi bintu bikomeza guca ukabona tutagiye muri recession muzangaye. Kuko rero nta mafaranga aza akagenda agasohoka kugura ibyo bintu, amadovize agasohoka, ariko izi zikaza zikicaza ukabona bazikoreramo. Uyu munsi wa none all the government parastatals barashaka kubaka imiturirwa, ariko ayo mafaranga azagaruka gute? Ese izo nzu zakorerwamo n'abandi zizuzura? Urinde hari izihari. Cyera gatekereza yuko hari ibigo bakwiriye gushyira hamwe, niba koko bakavuga bati byose byimukire muri izo nzu bizikoreramo, kurusha buri kigo kwiyubakira inzu yacyo. Je niko bitekereza. Umva gashya. Undi ati bonjour Mutabaruka, ati nabaye muri Côte d'Ivoire ahantu hitwa Bouaké. Ni handi twavuga Bouaké ni mu gihugu kuvugururwa muri iyi minsi. Ati buriya igitangaza nuko presidence n'inteko ishinga amategeko bya Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire ikibikodesha n'igihugu cya France. Laurent Gbagbo yari yemereye leta y'Ubushinwa kubakira presidence n'inteko ishinga amategeko yabo bwite, nabyo bintu by'Ubufaransa bwamujijije. Uyu muntu yabaye yarabizi ibyo ranguko. Undi ati wumva urwego rushinzwe amagereza rwakwemera ko icyo kintu cyabaye kandi n'ubwo gereza yabigiye kurimbuka? Ntabwo babyemera, ahubwo barebe abo bantu batabarwe. Bravo kuri Musenyeri. Ngiye cyo ntekerezo no munsi iretire ntabwo ari ngombwa iyo banditse kujya kuvuguriza ibyo Musenyeri yavuze. Kugeza no munsi sintekeza ko Musenyeri, buri muntu wari wese araza gufata ibya Musenyeri nk'aho ari ko kuri. Ibi ni ugukiriya another story, you know. Munahise duha na kopiya y'abaruwa umuyobozi wa gereza ya Gicumbi CSP Innocent ya Burunga yandikiye ubuyobozi bwa ADPR Byumba. Sena ADPR na Musenyeri nukuvuga ngo kubeshya. No, ntabwo twajya muri ibi bintu. All the time, you know. Aho tunaveyo twavuyeyo.
hano bari kutwereka stade ngo iri mu mirimo ikaze, ahubwo sindeba ari kutwereka abantu barimo bashyirwamo batubereje gahunda za leta. Yamo kwibaza ati imyitozo izakorerwa hehe mu stade? Oya, abantu nibubahirize gahunda. Kwambara agapfukamunwa ugakambara neza bigutwaye iki? Ujye mu mwari utanga agapfukamunwa ugiye hehe? Ngaho rero undi ati mbwira Perezida Kenisi uti ubu ngubu ufite 200,000 wayakoresha iyihe business in summary? Business ibice by'igihugu cyacu ntibirutanwa cyane, nuko nkuko abyumva. Icyo ntekereza ufite 200,000 byakora ikintu gikomeye cyane, kuko ni 50 byakora, ariko biterwa naho ukorera. Sinizera yuko niba ufite 200,000 uzaza gushaka gufungura iduka mu mujyi wa Kigali, aho uzaba wibeshye. Ariko ku 200,000 ushobora gushaka restaurant ugemurira inkoko, ugemurira inyama. Reka da, izo zarafashwe kera. No mon frère, reka nkubwire ijambo rimwe. Usibye n'izo restaurant ibintu bagutegeka, umva se gusobanura tumuzizana, bagutegeka kuba ufite bya bikoresho bifunze, of course, kuba ufite imodoka ifite kesariye ririmo firigo. Wowe ibyo 200,000 se yari byahiye. Cyaka 200,000 birashoboka yuko mu 200,000 ushobora gukora umushinga w'ubworozi bushoboka. Nk'uwese ushobora korora inkwavu, ushobora korora ihene, ushobora korora ingurube. Urumva? Kandi cya kabiri mukoresha ubucuruzi bumeze nka franchise. Sinzi niba byumva. Franchise ngo ni iki? Niba twabyita nko tujyanemo, niba ari ibiki simbyo. Aho ngaho icyo ukora ni ukuvuga ngo uragenda ugashaka abaturage nka 6. Urabyumva? Ukavuga ati ngo haye ihene nibyara inshuro ya mbere nabanjye, inshuro ya kabiri nabawe. Kuri ubwo buryo kugira ngo ureke no kwizirika. Cyangwa se ngo haye ibibwana by'ingurube. Urumva? Nibibwagura inshuro ya mbere nibyanjye, inshuro ya kabiri nibyawe, mugakomeza gutyo. Amafaranga yawe akagenda yikuba, kandi utahuye na risk yo kwirirwa uri inyuma y'ibyo bintu. Kandi ukabona zamuye na community urimo. Ubwo nibwo buryo ngira ngo abantu bakwiriye gutekerezaho. Niba ufite capital ntoya, tekereza mu bintu nk'ibyo. Nukora rero ukavuga ngo iyi capital mfite ngiye kwizana i Kigali, uzasubirayo n'amaguru. Uyu nati njya nibaza ari amazu batumbagiza abazayakoramo bikancanga. Kuyakoramo byo ni kimwe, ariko ntekereza ko no munsi twakaye duha private sector amahirwe kurusha kubo twareba ariyo yashora amafaranga. Kuko at the end of the day leta izabi competing n'abayiha umusoro. Sinumvise yuko hari ibigo bya leta byemera gukora ubucuruzi. Ariko I think that is a bad move. Niba harabaye privatization bikaba why government coming back to business? Iyo conflict of interest izamera gute? Undi yanavuga ati ikintu gituma ari amahoteli nahomba nuko akenshi abashinzwe kuyubakisha batanabigenzura neza ngo barebe. Undi akavuga ati hari igihe umushinga barizwe nabi. Undi akavuga ati ni Jean Paul ati burya rero nta nduri vugira ubusa ku musozi. Ndizera ko Musenyeri Nzakamwita ibyo yavuze afite abimusabye aho byatabivuga nibyo byari kuba ari ikibazo kimukomereye cyane. Undi hano aravuga ati mwatuvuganiye bakarekura imodoka tukitahira ko tubangamiwe koko pe, izijya he? Bakitahira he? Izijya he? Tegereza burya amabwiriza yo kurwanya covid ntago ari imikino, ntago ari ibintu bya black zibamo. Nta black zibamo, kandi ntabwo abantu bakwanze ngo uguma aho uri. Urumva? Undi ati muzatuvuganira hitwa Batima tuzabona amazi meza pe, muzaba mukoze cyane. Ariko ikibazo cy'amazi meza hirya no hino ni ikibazo gikomeye. Undi hano nawe aravuga ati ngo mbariza Kenisi nk'umu business analyst. Uri business analyst? No. Ati se nk'umuntu ufise yanditse mu Kirundi ufite gahunda yo gutangira small business, is it crucial to start business in this covid time? Ntekereza yuko it is any time is a business time depending on type of business you are going to do. Muri iki gihe niba business ugiye gukora ari business, it is the right time. Ubone iki business ni iki? Kuvuga ngo ishingiye ku ikoranabuhanga. Aba bandi tubona bagemurira abantu ibiribwa. Absolutely. It's a high business. Ariko siko kari akazi. Yes. Katangiye cyagiye cyaguma mu rugo ariko n'ubu karakomeje. Absolutely. Babonye ko kamaze no gushinga imizi tubona za moto. Ngibyo rero nguko. Abantu bakora delivery. Bura ntitugiye gusoza.
bafata ubwo bworozi muri desamiri koko ati kubaka ibiraro kugira ngo wowe nijye namubwiye ko bakora ibintu bimeze nka franchise biroroshye cyane nakwiye ko tushaka kubaka ikiraro genda w'umukecuru hariya ushobora kuzirika ingurube ye munsi y'urugo ntibashobora kwishyira uhimukwacike umuha amafaranga uhimugurire umugabane nawe uzaba umuteje imbere nawe witeje imbere nicyo kintu cyonyine njye nakubwira ariko nushaka gufata ibihumbi magana abiri ngo ndaza kubizunguza muri iki gihe ntabwo wacuruza ikarito ntabwo wazapfa wungutse no way you cannot. Okay. Ikindi cya kabiri ubucuruzi aho bugeze busaba kugira mu mutwe cyane kurusha ushobora no kugira kapitali bikaguhombera ariko mu mutwe cyane kuko n'ubundi udahakwe ibintu byose bisaba kugira mu mutwe ko ntago ari ibintu byo guhita uhirimamo gutya gusa ndimo nagezemo kandi cya kabiri igihe cyose uzatangire small nawe kwigana abandi birahombya kuko benchmarking it's always good ariko niba wiganya abandi rusha ku byo bakoraga what is the added value nicyo uzanye kirengeje ku byo abandi bari bafite. Kuko uyu munsi niba Mutabaruka acuruza imyenda nawe habongiye gushyira iduka ry'imyenda iruhande rwa Mutabaruka ariko niko abanyarwanda dukora birasaba yuko ntekereza ahantu ndangura Mutabaruka atagera niko abanyarwanda dukora kugira ngo Mutabaruka mukubite ingumi bya bintu byo mbimanure azajya arangura iwanjye ahubwo mbere umukiriya nk'uko twe dukora inaha mu Rwanda wibeshye ugashyira hano aho ucururiza ibirayi bucya n'abandi bose batonze umurongo w'ibirayi ubundi abanyarwanda bagira kandi yakazanye ahubwo ibikompleta bya birayi kugira ngo niba baza kungura ibirayi na bya bindi bijyana nabyo undi nawe bigure ku ruhande ubundi abanyarwanda bateye nk'abarabu abarabu nibo bigana ashobora guca bakabona basize irangi ry'icyatsi n'akagenda hari umuntu njya mbona ucungana hari za busheri ku ruhande agashyiraho ibirungo uwo ni sawa ariko nazana busheri nawe ntabwo nzi ko muzamuri gukora nuzana busheri wenda wowe ukaba ufite inka zawe woroye ukaba igiciro cyawe n'ibiciro cyaguraga 2,700 ukakigurisha 2,500 ahubwo uzaba ni competition uzabuzanye competition that is it. Reka dusoreze hano rero mugire ibihe byiza nyina Kensi imfura yacu nanjye ni Mutabaruka tunabiseguraho ko abantu mu mujyi wa Kigali bazaboneka ejo yes.